Ya, nuko tugatangira. Bimeze bite? Nakubwiye ngo buri ukumvishe ari nkore neza, bandebereho, jya umenya ko hagiye gushya. Kaboyi ubundi arasamye. Ya, nuko dutangiye filime yacu. Bimeze bite rero? Ni True Art Entertainment bikazanye ndetse na Rock Entertainment ku bufatanye. Bimeze bite? Ya, sibyo? Nuko dutangiye. Hey, hano hantu ko hagiye kugurumana, ariko ndashaka kubereka izina rya filime. Ubundi ngiye nkubwira ati nawe zana amafaranga unyuze aha hantu hanyuze ibindi bigo bikomeye, wowe unatindemo kazuyaza. Ahantu ho kwamamarizaho ubwenge ubu hasigaye ni hano ku bantu bareba kure. Ariko hey, bimeze bite? Nuko dutangiye, dutangiriye hakurino ku mazi. Bimeze bite? Nk'uko nibasezeranije, byibura uduhinde duke mu cyumweru ni tubiri. Yeah. Nuko dutangiye filime yacu, dutangiriye hano ni ku mwaro, barakwereka ruwazaga. Yeah. Katururi, iyi filime ni ya Nishkanti. Mugabo, amasaha ya mu gitondo, mu mvura, n'iki n'iki mu gasoko. Bimeze bite? Umugabo aza hano, aje hano kureba amafi. Iyi fi kano ni gato, aragenda akandakanda bya bintu nyine. We nkorere ku mafi ari ukuri buyagoye, amafi aracyameze neza. Nimba ushaka amafi meza arenze ayari hano, ujye kuyirobera, ujye kuyirobera. Hari abacuruzi bafite umushiha badafite agaserivisi keza. Ibyo arabireka, azana uramubona, ariko avuye guhaha utuntu tw'udufi n'iki utwenyanja. Umugabo yaje hano, amazina nyakuri bamwita John Abrahamu. Kugira ngo yabonye indabyo ziri hakurino, umugabo asa nk'utishimye. Uko yakarebye indabyo ziri hano, atangiye gusa nk'uwibuka. Yarebye indabyo hano katorori, atangira gusa nk'uwibuka cyangwa se atekereza ku mukobwa, kimwe muri ibyo. Do uraza kurwara ubugiripe wanava mu mvura. Ni umukobwa yatangiye kwibuka icyo gihe ari kumwe. Sohokayo wagasambuwe. Kumbe ni akana, ni akana gato. Do umwana muto katorori. सब छोड़ दिया मैंने। Umva njye ariko ntabwo nibye, ni ukuri ndarahira। दूध का पैकेट भी नहीं। Ntabwo nigeze niba n'agashashi k'amata. Nushaka uze unansake. Kano kana amenya ari akajura, ngo nimba ni ukuri cyangwa ko nibyo, ngwino unsake. Uyu mwana amenya asanzwe yiba. Hari akana gatangira kariyeri kakiri gato। पता है, स्कूल में आज मैंने बाय मिस्टेक उसे पिप्पी, आयुष को जानते हो, handsome. Ayusha aryo uramuzi? School में आज मैंने Twahuriye ku ishuri kare kubw'impanuka। देख लिया, सारे स्कूल में गॉसिप फैल गई। None batangiye kuvuga ku bahungu। Stupid boys. Njye ibihungu by'abagoryi nta nubwo mbikunda, abahungu simbakunda, barambangamira. Akana baragakingirana, winsakuriza wa ruzingo ni akana। बूढ़े। Uri umwana mubi, ni akana. Ukaba urwara akayana rukingiranye akana kavumba. We urebe ikigabo cyicara hano, afite akaduka kagura ibintu byakoreshejwe. Umwana aje guteza akayipadi ke, ngaho amafaranga ubona ubugura ibintu byawe ukaza iyo bakabigurisha bagakubita amafaranga yabo। सिर्फ 500 rupees. 500 umwana। लेकिन मैंने इसमें नए songs Yari 250, nashyizemo n'indirimbo, nazo urazishyura muri iyo iPad. Izihe ndirimbo? Mini. Nashyizemo indirimbo za Papa Cyangwe, none zo ntabwo uzinyishyuriye. Aka kana ni akarara, nimba kiba ibintu kakaza kubigurisha kuri uyu musore ngo do oya kure ye. Umva, buretse buretse agakubita si tubike mu bibazo twari dufitanye. Kabona ifi niwe uyigateze. Fish. Eee, nkunda ifi we, harahiye. Noneho nkuvumbye kano kana karya no mu bukwe, kameze nka kaboyi. Bidatinze kaje kurya mu bukwe। पता है कौन है? Bino si icyo ari cyo, kana karamwereka ni agakufi। ये कौन है? ये same. Yatangiye kwibuka wa mukobwa yibukaga bakundana cyangwa se bakundanaga, ntabwo turi kumubona. Amubwira ku gakufi akariko atakunda kaza ni iki? इन पैसों का क्या करोगे? Ayo mafaranga ngo yakoresha iki? Nail arts. Ndagura turiya tuntu bashyira ku nzara। Colour खोलो। Umunsi umwe nanjye nzagira agasaro de coiffure gakora inzara za manicure na pédicure, abakobwa twigana bajye baza। आजकल boys भी Nawe gusigira inzara se? N'abahungu muri iyi minsi basigaye basiga inzara ba Juno. तुम gangster हो। Ese uri ibandi? Dore Kentusi afite uri ibandi. तुमने कोई crime किया है? Abantu benshi bajya bavuga ngo wakoze ibyaha, तो ngo waje kwihisha hano. मेरी मम्मा ने भी Mama wanjye nawe ajyana anambwira ati njye nkwirinda, ajya mburira. Nawe se weho? तुम क्या कहते? Wowe ntekerezaho iki? नहीं लगता। Njye ntabwo mbyizera. Mamma. Uwo ni mama wanjye uje, ni agaturanyi. ना। Mubwire mama ko ndi hano ntarimarira ifi, naje kurya mu bukwe. Mama amenye ko ndi hano. Mama w'umwana avayo, dore nguyu. Bogari, umukobwa wanjye nawe ari hano. Numva ijwi rye. मेरे से अक्सर ऐसा होता है। Iyo unywa ibimogi niko bigenda. Uyu mugore menya nk'urumogi, urumogi byinshi ntabwo ukingura. Uyagira gutya, mama nabona amasahani abiri arabona ka kana kaje kurya mu bukwe, kandi akana karashaka kubanza kwirira. Nawe misohokayo, ndabizi uri hano waje kurya mu bukwe. Akana kagira gutya bagahereza isahani kwaje nakarara nako ni akajura. Umwana wawe ari hehe? Urabona nari kurya, urabona atari isahani imwe? Umwana yaba yansuye nkarya ndeba. Eyo mbabarire ko kuri wenyine, ubwo uri kurya wenyine ntago warya umwana akureba. Uyu nawe yaje kugurisha kamera, ni mama w'umwana. Uyu musore uzana ibintu bishaje akabigura cyangwa byakoreshejwe, nawe akabigurisha n'ibishyashya babifite. Barakwereka mama w'umwana yamaze kugurisha ibintu ajya kunywa ibiyobyabwenge, ni ukwitera ibiyobyabwenge, akajya akikaragado, akana kakababara kaba kumva amajwi ya mama wako niki niki. Gusa akana nako ni akajura. Ibaze mama ni ibandi ry'ibiyobyabwenge, umwana yatangiye kwiba ku myaka ye mike. Uwo mwana arifuza kuzanarenga nyina mu mwuga. Katurori. Do. I promise मम्मा के friend जैसे चले जाएंगे मैं चली जाऊंगी। Ndagusezeranya inshuti za mama nizigenda nibwo nsubira mu rugo. तो क्या बोलते हैं? Uzi ukuntu abantu bakwita? Bose bakwita Bogari. Nickname क्या है पता है? Njyewe uzi izina bampimba? Wumve. नहीं बताती। Nta nubwo nkunda kurivuga izina bambyinirira, ni izina baba bakwita nyine nka kuriya mu nyita ngo nkore neza bandebereye. Bin. Njyewe banyita Puberi. Ibaza akana. Nora ने बताया। Abantu bose bajya bavuga जोश में ngo mama wanjye akimara kumenya ko anwite उनके पिट्टे। yakubise kariya gapuberi umugeri, nyine arababara. Kwa kundi nyine uba warakaye uvuga ati ndatwite, mama yahise akubita puberi umugeri. Uyu mwana avutse rero bahita bamwita Puberi, niko kazina bamuhimba. Ni dustbin, ni karisayikobin. Umugabo yarababaye kumva ko kano kana mu wako ni ameze nk'indaya, ibiyobyabwenge byinshi, akana mama wako akigatwita ngo yakubise puberi umugeri, akana bukitwa risayikobin. Ndasuhuza risayikobin zose, mikoroje nayisa byumva hakurino katorori. Umugabo yaraye mu ntebe, akana agashyira mu cyumba. Do yaraye nabi. Kureba kumba akana kacishene hano kazi kamwandikiye. अच्छा नहीं है। Ati ntabwo nari mfite akantu ndi bugushyire ku nzara keza karenze, ariko I hope तुम्हें cute तो लगेगा। Nizere ko kari buze kugakunda. Mbe kureba dore ko yakumusigiye ku nzara. Uyu mwana wibuke ngo akunda gusiga inzara, ibyo byarabaye. Atururi umugabo avayo mu gitondo mu gasuti k'umugabo, ntajya apfa guseka. Umugabo ntacyo guseka abona hano gihari gisekeje. Hano yageze gutya akoreye kaka iPad yaguze n'umwana, agende yumvira utuziki. Ni umugabo utagira amagambo menshi, utavuga. Buriya nubona ubasha kubyuka wisekera bukira wasetsemo rimwe, jya umenya ko uri umunyamahirwe. Hari abantu bahora babyifuza bamaze nk'ukwezi ataraseka, nta kintu na kimwe gisekeje abona. Naho weho Sasuke ari hano yatangiye kwibuka umukobwa, wa mukobwa yajyaga amubwira ati tugiye muri Seychelles mu birwa, bazaga muri twa tumodoka tumeze nk'utwangiwe n'umukobwa bakundana n'iki n'iki. Icyo gihe ibyishimo byari bihari, gusa uyu mugabo kuri uyu munsi wa none ntabwo yishimye. Ese byagenze bite? Akomeza kwibuka umukobwa. Mugabo agira gutya kazani irusororo. Gahekenya gahekenya, umugabo yarababaye. Katururi abashe kwibuka umugore we yakundaga wapfuye, ndetse n'umukobwa we wapfuye. Umugore we yapfanye n'umukobwa, kumbe wa mugore yibuka yapfanye n'umwana. Dore aho babashyinguye. Innocent act कर रही है। Wakanerekera kwigira nkaho urengana ka kana k'akajura bagafashe. Mama wawe nta telefone agira? Subiza, bagahamagariye polisi. Kano kana wibuke ni akajura. Madana b'ingenzi, uyu mugabo ava yasanga akana polisi bayigaharurije. जहाँ देखो बस यही। Ese ibiciyo muri guhantu hose hari imyanda imeze nk'uyu mwana. Windeba gutyo waruzinguwe. तुम्हें यही से Ni gutya ababyeyi bawe bakwigisha kwitwara? बताओ, आपने इनका बैग चुराया? Nenda nakubwiye ngo wibe igikapu marete y'undi mwana? Ntabwo nayibye. अपने school Igikapu cye cy'ishuri ahubwo gisa nk'icyanjye, nari nayobye. Kano kana ni akajura, ngo marete y'uriya mwana twigana isa nk'iyanjye, nayibeshyeho. Arabeshya. School bag ही नहीं था। We ntabwo wigana na marete imeze nk'iyanjye. Mama wari mu rugo, kano kana kari kibye, bagafashe, polisi yagahururije. माँ बाप का भी पता। Nta bantu se mufitanye isano? Ufite so? Nta papa ugira? Nta kana uyu arakareba, kumba akana karamubonye. Papa wanjye, papa wanjye, dore nguriye, uriya niwe papa wawe, iyi uriya niwe papa. Kano kana ni akajura, uyagira isoni. Ntago mbyara ibisambo, reka reka reka, ndakwiyamye warwana ubage wifashe. Aramwihakanye. Nari nzi ko ariwe muvandimwe nsigaranye, aranyihakanye. Yaramwihakanye co iyo sigara hano. Umugabo yahise aza hano, icyana yagitaye mu manza. Dore icyana ngiki. गुस्सा हूँ मैं। Warakaye, kamurakariye. वो कहा था चोरी। Sinakubujije kwiba se? Gahita kivumbura. Kwiba ni ibintu bikari mu maraso katorori. Actually इसने मुझे पे करने को। Karira mwana twayereka nkishyure. Ibyo ntari biwana, byihorere. बचपन में गलतियां करते हैं। Abana iteka bakora amakosa. सीखते हैं। Ariko nanone bigira ku makosa bakoze. पैदा करने से duty. Abana bacu iyo tubagejeje muri iyi si, inshingano zacu ntabwo ziba zirangiye. Inshingano si ugutera inda ngo umwana avuke. लिखा है उसे। Uriya mwana iteka mubona wenyine. उसको अपना वक्त दो। Uriya mwana akeneye umuntu umwitaho, umuha affection. जैसे बाकी dad. Byibura uriya mwana cyo umwegera, umubere nka papa, umwiteho, azamera neza. Ni umusaza. Akana kivumbuye umupampe narinzi ko nsigaranye, polisi mfata nyihakanisha. Umuntu ntabonye ku rupfu rw'umubyeyi sinzamubone ku rw'ihene yanjye. Nibaha abana bakize twahuriye mu bibazo ukanyihakana se. Fake friend we, no stress, eh? Kazana. मेरा MP3 player दो। Subiza na ya iPad yanjye vuba, imwe nakugurishije kare. Umuntu azajya abazanira iboro munamwihakane. Nsubiza boro yanjye. Handsome. Ibogari kamwita bogari. मेरे पैसे नहीं। Nta mafaranga mfite yo kugusubiza nonaha. है लेकिन ये Ariko akira kano, ni umwana. Precious है। Kano kagufasha. को बचाता है। Kakakurinda ikibi. अगर तुम्हारे पास रहे। Mu gihe cyose kano kantu muzajya muba muri kumwe, नहीं कर। nta muntu uzigera kubabaza. Ni akana ahita agacaho. Tubyarana bariko wanyihakanye, wanyihakanye imbere ya polisi, polisi igiye kumfunga. Yamwihakanye kari kari maze turiya niwe papa. Kana kaje hano. Handsome. Bogari we, niko kamwita. ना बताने में। Ese uterwa isoni Jan. no kwemera kunzi? सब pretend करते हैं। Abantu bose bajya bigira nk'aho batanzi. Urabizi, iyo usa nabi, uri umuntu nyine utameze neza muri sosiyete, abantu barakwihakana, tuwo muntu ntabwo muzi. None Sarafati ntabwo muzi? Wapi, nanjye mubona gutyo mba mbona atanuzuye. भी। No ku ishuri मैंने भी कहा। mama yarambwiye और कभी रास्ता ngo nindamuka nyobye nk'inzira inkura ku ishuri cyangwa nkayibagirwa, number और एड्रेस भी भूल जाए। nimero ze cyangwa aderese nkabyibagirwa, वापस घर। Usinzirirwe ingaruka mu rugo n'ubundi sinkenewe. Drink करती है। Mama wanjye yasinze cyane, कि हम दोनों को। abambwira ngo njye nawe twakabaye twarapfuye, nibyo byari kuba byiza. मैं उस मोटी पर गुस्सा नहीं। Mama wanjye ndamwanga pe, aranabyibushye. मुझे मारा। Kubera ko ajya nankubita mama wanjye. लेकिन तू। Ariko weho bogari, wumve, ariko weho उससे भी। ni weho mubi cyane kurusha na mama. लेकिन मैं तुम्हें। Ariko weho ntago nakwanga. Umwana yanga mama we. मैं तुम्हें। Kuko weho ndamutse nkwanze, तो पूरे वर्ल्ड में लाइक कर। ubwo nta kintu kiri muri iyi si nazigera nsigara nacyo gukunda. Niyo mpamvu we ntakwanga. नहीं कर सकती। Weho sinshobora kukwanga, nicyo kimbabaza, kuba ntashobora kukwanga, ariko wowe ukaba unyihakana, ukereka abantu ko tutaziranye. Ati mama wenda byemera ndamwanga. Umugabo yarababaye, kana kamubwiye amagambo akomeye, ati abantu bose ndabangana mama wanjye, ati ariko weho nkwanze, ubwo nta kintu naba nsigaranye cyo gukunda muri iyi si. Ni akana gato yageze mu rugo asanga mama we zamwumiyeho. Mama we, wibuke, ni isadunda, ntago ahura mu bibazo. Bari kumutwikisha cya hair dryer, bya bindi mushyira mu misatsi bikayumisha, bya seshi biki do. Hey, turabarara, turabarara, bageze mu rugo. Hey, bimeze bite? Izina ry'iyi filime ninza kuribereka murahita mwikanga, mumenye ko nari na mugenzi wanyu. Umugore bari kumutwika kiracumisha imisatsi y'abakobwa cyangwa se abagore, kana bagafunga amaso. Umugore bari kumutwika ni mama w'uyu mwana. Umwana yitwa Naomi. Bimeze bite? Ibyo birabaye. Umugabo kugera kuri no yasanze ingufuri y'urugi rwe yapfuye. Hey! Ahita avayo igitaraganya. Bimeze bite? Arakurikira. Hey! Katurore, umugabo arakurikira, arakurikira. Byifashe bite? Nuko tugatangiye kurikira abagabo, akana baragashimuse, kakana baragatwaye. Mama w'uyu mwana ni umunyabibazo, anywa ibiyobyabwenge, ntiwamenya icyo ari gupfa n'aba barara bamutwaye n'umwana we. Bimeze bite? Uyu yarakurikiye Bogari, akana kamwita Bogari. Uyu mugabo ntabwo bazi izina rye, ntajya avuga n'abaturanyi ngo bavuga ngo uriya mugabo yakoze ibyaha aza kwihisha hano, nta muntu ajya avugisha. Hey! Yarakurikiye, akana baragatwaye, kandi akana kari kamaze kumubwira ati: "Weho sinshobora kukwanga." Bagusubiza inyuma ukwezi kumwe mbere y'uko biriya byose biba. Byagenze bite? Bagusubije inyuma h'ukwezi, byagenze bite? Rero barakwereka mbere y'uko uriya mwana bamushimuta, badusubije inyuma, hari icyo wabonye? नहीं बता रहे, बाकी सब होता। Nabonye imyambaro yo, nta kirenzeho. Urashaka iki? Drugs नहीं, crime. Kubera ibiyobyabwenge na bya byaha by'amabandi y'inaha. रुकना नहीं। Urabizi nyine, abakerarugendo ntibajya bava muri uyu mujyi wa Gowa iyo viza zabashiriye. Gowa ni umujyi w'ubukerarugendo, uhinda ukurura abakerarugendo cyane, harashya. Goa में ड्रग्स का मतलब है मानतू। Iyo tuvuze bizinesi y'ibiyobyabwenge muri Gowa, tuba tuvuze Mantu. Ni uyu mugabo ucuruza ibiyobyabwenge, uramubona. Ariko hey, hari umuntu nyine uba uri muri bizinesi ukabona akaba yanaruhaza, ahorana ibyishimo. पूरा racket सब। Ibintu uzana ibiyobyabwenge n'ibindi byose byerekeranye n'intwaro. Uyu bamwita Football, ni umupampe we, niwe cyegera cye. मानतू का मेन बिजनेस यही संभालता है। Yubahiriza amategeko yose ahawe na Mantu adatekereje kabiri. Rugendo muri Gowa baba bahari, ni umujyi ukurura abakerarugendo. Urundi babonye hano. Edwin. Edwin. हम लोग जानते हैं ये street. Iyi sura nayo murayizi. Uyu niwe ukwirakwiza urumogi hirya no hino, agenda arujyana, arukura hano arujyana ahandi, ariko azi ibyo akora neza. Bariya ni ba Pereira, ni abavandimwe, ni babiri ba Pereira. Luke और Kevin. Luke na Kevin. कुछ लिंक्स हैं क्या? Bafite aho bahuriye na Mantu, bahura kenshi kuri bizinesi ntoya katururi. ये अटीला है। Uriya ni Andile, ni bodyguard wabo w'umunyetayilandi, arakubita koko. ये दोनों। Niwe ubakorera akazi ko kuba yakora ubugizi bwa nabi, kandi nta kimenyetso asiga inyuma katururi. Kidney transplant जो डॉक्टर जयराम अरेस्ट हुआ था। Uyu mugabo Jayarani baramufunze, bamuziza ngo kuba नाम लिया था लेकिन we n'abari abavandimwe bakorana kuba bakuramo abantu nk'impyiko cyangwa ingingo z'indani mu mubiri w'abantu bakazigurisha. Buriya hari umuntu uri kwa muganga yabuze umuntu umuha urupyiko, yabuze umwijima. Hari abantu rero bagushimuta bakakwica umwijima, bakawugurisha uwo muntu. से करने वाले और वीजा एक्सटेंड करने वाले। Abakerarugendo benshi viza zibarangiriraho, bashaka kongera iminsi inaha, bikarangira bakoreshejwe, bagashukwa. वो दो एक दिन और गुजार लेते हैं गोवा में। Ndetse bakagurisha ibintu byabo inaha. तो ये फॉरेनर्स बिल्कुल मजबूर हो जाते हैं और pawn shop owners और लोन शार्क्स के कहने पर ड्रग कार्टेल। Iyo bigenze gutyo rero, batangira kuba bakoresha abo bakerarugendo nk'abatwara ibiyobyabwenge, kugira ngo barebe ko babona viza ibakura hano bayihawe n'abo bagizi ba nabi. Barazibahimbira, barabarara, kandi bakoresha utwana tukiri dutonya mu gusabiriza. Abana basabirije bakajya kuferisa, ari ferisa uba ugomba gutanga. Narabibonye ninde ejo bundi, nabajije abana barambwira ati: "Njye ni mama wantumye buriya gusabiriza ku muhanda, ndaferisa na papa." Hey, bano barara bafite n'abana bajya gusabiriza ku muhanda. और हम लोग अंकल के लिस्ट बनाते रहते हैं। हम जर्नलिस्ट नहीं हैं, पुलिस वाले हैं संगठन। Twe turi abanyamakuru hano, ntabwo turi abanyamakuru, turi abapolisi. कभी आदमी की कस्टडी नहीं मिलती, तो कभी सबूत नहीं मिलता, तो कभी कोर्ट कन्फेशन नहीं मानता। सर, सफाई चाहिए तो इस वाटर टाइट होना चाहिए। Nimba turi abasukura umujyi, tugomba kugira icyo dukora. Abashinzwe umutekano bari kwiga kubarara. Ibi ni ibyabaye mbere yuko biriya twatangiye tureba byose biba. चाहिए। Mukusanye statement zose mu kwezi. Ibyo birabaye do. नाम नहीं सुना क्या? We, ntabwo umunsi wundi, oya. Polisi. रखना। Do barakwereka wa musore ya Jean, ndabifite ndaje. Kumbe rero mama wa mwana ya Jean ibintu byabaye kwezi gushize, wa museriveri waruzanye katurore ku mutwe cya gikapu umukobwa aragitwara, kandi iki gikapu iki gikapu twakibonye arasohotse. Kwereka muri hangana yasubiyemo nyuma gato, wa museriveri bahaye ibintu b'abagabo bakora iby'ibiyobyabwenge, igikapu yaragihawe kandi polisi igikapu nayo iragishaka. Mama wa mwana barakwereka cya gikapu yakuyemo ibiyobyabwenge byari birimo arabitsindira. Football arahagurutse, seriveri yabuze yasohotse. Umuseriveri niwe ufite igikapu urabizi neza, nta gihe dufite cyo kubasanya, uyu mugabo nagenda birabirangiye urababona. Ni football. Ntegereje amategeko yawe. Sawa, football muhagarike, yatanze igikapu uyakurayo akadobo hano. Mvayo nyuma ye umupolisi kikabona ikinyeganyega. Hey, ndakwishe do hakurya katururi. Hey, meze bite? Vayo abandi bapolisi. Hey, football ni umusore baramuteranira katurure afanda vayo. Bimeze bite ngo kudutangiye filime yacu? Hey, uyakureye icupa ry'urwunge arabanza ararubogora mu urwunge hakurya iriya katurure ni urwunge. We mutwe. Hey, gwibirenze hose kivayo do fande kigabo. Ibiyobyabwenge abapolisi baje kubishaka barabibura. Ukwezi kose dukura gupfuye ubusa bakurikiranye bino biyobyabwenge. Ibiyobyabwenge bari baje gufatana umuseriveri we murekera kurakarira uwo mugabo aratubwira ibi mama wa kakana ऊपर से नीचे आनी चाहिए। कौन ऊपर कहीं से बोल रहा है यार abibwe bari hano सकता है। Umuseriveri yaje kuba amakuru mani ngiye bantu bankubise ikintu umutwe kigoryiwe bakwibye bate do. Hano twari turi cyaho kuri wa museriveri bibye urumugi. Katururi uyu ni Kevin na Luka. Kuki warakaye? Gusa njyewe wakabaye ndakaye niwe bibye. Katururi kubera ibi bitumye mumba cyane. Mumenye n'iki cyateye ibiharura umugi babuze warwibye ni mwa mwana. Nta muntu muri Goa wigeze atinyuka gukora ikintu nk'iki kunyiba. Hey! Nkuko kugezana n'uyu nta munsi nta muntu uratinyuka kumpangara. Katururi abapolisi bari hano cya kindi barakirikwira cya football. Football ariko Your Honor sunne mein ijya ngo kuri uwo muyobozi wawe ubwire Mantu iminsi ye bamwita ngo rwose ni icyamamare arenze n'umuyobozi bamwita umwami, mwembi muzajya gereza. Mubwire ab wahin jaake construction kare ibikorwa bye bigiye kugera ku iherezo. Katururi Mantu do kubita abakozi be do abari gukubita abakozi be sara mal ghuma di wabuze ibicuruzwa byanjye wa muginga. Kya laga re Kevin? Urabivuga iki Kevin? Sherlock Holmes ko bhejega. Uragira ngo nshake detective watari ajye gukora iperereza rebe ninde wanyibiye ibintu. Do Tralare ganda ho gaya. Ibyanduye muzana izindi sha ni boss barakwiba nyina akagutimbura. Katuri kandi abakubita nabo ni ibirara. Self goal maar diya. Eh? Eh? Urebe Mantu बच्चे लोग पता लगा रहे हैं। Abagabo banjye bari kumushaka niba mukobwa ari wibye urumogi ndetse ibyo bicuruzwa byo yatwe baraza kubibona ibicuruzwa ni urumogi. Mwaga banjye bari kumushaka turaza kubona ibicuruzwa kimusubiramo kigoryiwe n'uruhara rubi. 1 crore लोग इंडिया में चर और अफीम फूक रहे। Abantu barenga miliyoni 10 mu Buhinde bakoresha urumogi। मजबूत है। Isoko ry'ibiyobyabwenge rirakomeye। Abarenga miliyoni 1 bakoresha za mugo na brown sugar। और गवर्नमेंट का आंकड़ा इसका मतलब कम से कम 40-50 na guverinoma irabizi ko abantu barenga miliyoni bakoresha mugo urabizi। अब सोच none reba Eh? इतनी बड़ी मार Isoko ryacu riri hejuru cyane, nkeneye izo sample. Sam Izo sample ninazibona, ni gute ndi bukomeze ngo nkomere ku isoko? 3 दिन Ngwaye iminsi 3. 3 दिन रोक Mu minsi 3 Abarusiya bazaza gutwara ruriya rumogi, ziriya sample. ना चाहिए Ikiruta izo sample zibone ना तुम दोनों भाइयों की cyangwa impyiko zawe n'iz'umuvandimwe wawe nzazigurishe ku isoko. Bano bagabo baranakubaga impyiko zawe bakazigurisha. Kigoryiwe. Hey! Azi kugira boss uri umuntu w'umugabo akajya kunyuzamo n'inkisha, nibwo umenya ko kugira boss atari byiza. Buriya ngiye ngira Imana, ngira ababosi beza benshi, ntago nakorana n'imbeba. Bisaba kuba uri umubosi mwiza. Niwumva umuntu twakoranye, ujye umenya ko uwo muntu ari muzima. Ubwo umuntu tudakorana, nimba adakennye ntagashobotse. Ngiye nkorana n'abantu bafite amafaranga. Heroin किधर है trip पे है क्या तो Bya bimogi biri hehe, za heroin? पूछ रहा हूँ। Ndakubaza, ibimugo biri hehe byacu? Vuga. सारा हार्डवर्क मैंने Nanjye nakoze, turagabana 50 kuri 50. Uyu ni mama wa wa mwana. Ibi ni ibyabaye mbere, birasa nkaho ushaka gupfa. तो जानती हैं किन लोगों के साथ Ntabwo uzi umuntu uri kumenyera wibiye urumogi. चुराया हमने। Wibye mantu ni umuntu batajya biba. Katururi hako nino, kumbe ngo ni Kevin. Baramubwira atuye n'umuvandimwe we mushaka urumogi rukwibwe. Ari guhamagara kirumunake. Phone क्यों नहीं उठा रहा? Kuki ariko atitaba? Kumbe dore ikirumunake kiba kiri mu bakobwa n'inzoga. Hello. Iyo muvandi, abanyabiyobyabwenge babaho neza, urabona ariko. बहुत मारा वांटू ने। Mantu yagukubise se? Ni boss. चलना बाकी छील फूल में। Ni byiza gutekereza utuje. पे लगी हुई है और तू वहाँ बैठ के घर Wa mukingo, uri kwinezeza, ngende mu bibazo. Tuza muvandi, barafukana. Ndi kwinezeza mwana. उधर। Uraho, ndi hano. अच्छा सुन। Ndagira ngo nyumve. उस वेटर की बत्ती बुझने से पहले Mbere y'uko uriya museriveri amufata लाई थी। Ngo yumve akuyi bamukubita, akikubita hasi, yumvishe parufe y'umugore. Anna. Umugore waba wabikoze ni umwe, ni Ana. Ana umwe wo mu mansuzi. Ngo yumvishe parufe y'umugore mbere y'uko bamukubita ku mutwe. Ana umwe w'umuseriveri rero bahise bakugarura uyu munsi wa none, bari bamenye ko ari wari wibye ibiyobyabwenge. Wa musore buryo ubwo yataga yasanze mu rugo rwe hari abahageze. Urebe ibyabaye, bagusubije inyuma. कुछ चाहिए हमें। Kure y'icyuma. Uyu arabanza akuramo ibyo afite n'ikofi. Mushaka muje kunyiba. साले कपड़े देख हमारे। Reba imyenda yawe. Pocket मार लगते हैं तुझे। Cyangwa urebe niyacu, urakeka tura ba bantu biba wa mugingo bakora mwambura icyuma. Ntavuga amagambo menshi. Hey! Naga ikofi n'icyuma, musohoke, musohoke. Football niryo je yabagira yaje rimwe. Hey! Byabaye ntabyo tuzi, byabaye ntabyo tuzi. Hey! Uyu ari hasi kuri telefone, ni Gabe wo ku bikeri. Uyu arahamagara. थोड़ा problem. Dufite ikibazo, urugo bagiyemo bayobye we, dufite ikibazo. Hey! Bayobye, bimeze bite? Uyu ari hano, kumbe abo dusize bari kurwana football. Nimba bamukubise igiki, uyu mugabo ntasanzwe, ntavuga amagambo menshi. Bodyguard w'umunyetayilandi arinjira. Baratubwiye ngo nindwanye, ntasanzwe. Munagira uyu nguyu telefone. तू आई। N'ibiki? गलत जगह आए हो। Mwayobye, muvi wanjye bucece. नहीं जा सकते। Ntabwo twapfa kuvaho. Ejo hahise Ana yakugurishije kamera. Ana ni mama wa mwana, kuko baguze kamera. जाना। Iyo kamera turayishaka. एक दिन पे भी 15 दिन का interest लगा। Ariko iyo hashize umunsi kugeza ku minsi 15 सामान wishyura 500 kugeza ku 5000. Nimba niguriye kamera nzayigurisha, murashyiraho yuko nari nyimaranye iminsi. Ayo mategeko nayo tuzi. क्या करें, क्या करें, क्या करें? None iki? चले उठ। Vugana nawe. Bakurayo Ana. Mama yumva ka kana kari kumwe na mwe, babafatiye hamwe. Kana karamuruma, kana karamuruma. Uyu arabyumva ko umwana bamumereye nabi. Ni umwana na mama we. गिरवी रखने वाली गिरवी है। Uwagurishije kamera turi kumwe, bogari we. 5,500 के लिए। Ibyo by'inyungu ngo ya 500 ngo cyangwa 5000 byibagirwe, sibyo? Umugabo ava yarumva bashimusa umwana w'inshuti we na mama we, nubwo mama we bataziranye cyane. Abasubiza kamera yabo bari baguze. Uriya mugore yaraje agurisha kamera hano, uyarebamo kamera hasi ntabwo ariyo bakeneye, niho hari hari bya biyobyabwenge, za sample. Kujya kumwegera bikangamo, babonye ibyo bakoreye umuneko. Reba kurayibona, hey! Ahita yica, ahita yica. Uyu ntiyanyeganyega. Kuba warasira umuntu iruhande rwe ntabwo bituma panika, guma atuje. Hey! Mugabo ni ikinya, nta sara, nta kintu kimukanga. Arabakurikira ajya kureba umwana byifashe bite. Ni hano twari turi, ni hano twatangiriye. Umusore yirukankana ngo arebe bashimusa umwana, nubwo babonye ibiyobyabwenge, ariko umwana na mama we babatwaye. Ni hano twari turi, yabakurikiye. Bimeze bite? Ese iyi filime yiswe gute? Nakubwiye ngo iyi filime ninkwereka izina ryayo urahita umenya ko namamaye koko. Nkore neza bandebereho iyi filime, numenya ukuntu yitwa harahira rimwe. Uyu mugabo ntabwo tuzi amazina ye, bamwita Bogari gusa. Ni umusore mwiza w'ibogari hakurya nyine. Nanjye mba ndi kugenda nkabona abakobwa ruki ni ibogari ntaribase. Umuturanyi wawe n'umukobwa wawe babashimuse kuri polisi. Ese hamagara polisi? Yego, abaturanyi bawe babashimuse. Umva umupolisi serivisi ari guha umuturage: "Ngiye kohereza umwofisiye, duha aderese turebe." Urumva ko abapolisi ari guhamagara ntibinabafasheho. "We duha aderese wa muginga we, kandi nimba ushaka gukina imikino ntugateshe umutwe polisi." Nyine yumva bano bapolisi nta gahunda bafite pe, bano bantu yumvishe nta gahunda bafite. Dore icyashimusa umwana ni icyagabe cyo ku bikeri gwe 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 gwe. Gangster बोलता है अपने आप। Amabanda abiri nk'amwe। आदमी handle नहीं। Umugabo umwe kumwitaho byabananiye. Ruka ruka we। Brother, आपको देखना चाहिए। Iyo uza kumubona। बिजली था, बिजली। Yari ameze nk'umurabyo yihuse cyane, ntabwo ugeze anyeganyega. Ubwo narasaga nyamunini, namurashe kabiri ntiyanyeganyega koko. Umugabo nta bwoba agira। गोली चलाई। Warashaka kwica umuntu। और उसने पलक नहीं। Yirengagije ibyo byago byari bihari, nta kintu na kimwe atinya. Eh, अच्छा है ये। Ibyo ni byiza cyane। एक बकरा तो चाहिए। Uwo musore rero tumukoresha, umusore bagiye kumukoresha katorori। Don't hurt them. जो बोलोगे। Urakora ibyo tukubwiye musore, ejo hari ibintu uzatujyanira. Umusore batangiye kumukoresha, uzakoresha imodoka ifite plaque, barazimubwira. Umusore bahise bamutuma, nimba ashaka kubona uriya mwana baramutumiye. Barashaka kumukoresha, barashaka kumukoresha mu nyungu zabo nk'agatego. Yeah. Umusore bahise bamuhamagara bamubwira ati: "Niba ushaka kongera kubona uriya mwana." Bamubwira imodoka ari bugenda agafata na plaque, ahita yerekera. Bimeze bite? Umusore nawe nk'umuntu ushaka kubona kariya kana, kandi kariya kana ni inshuti ye, ni akana kamubwiye ati: "Ntafite." Postman. Ati: "Sinshobora kukwanga." Katurori, umusore baramukoresheje, avayo. Dore nguyu। Glove compartment खोल। Ifungura aho ngaho kuri ka kabati k'imbere modoka. Arafungura, harimo agafunguzo. Zano ni umusore bari kumukoresha kugira ngo yongere kubona kariya kana. Ni akana k'agashuti ke, nubwo atajya akavugisha cyane, atajya akiteza, ariko ni agashuti ke. Zano hari agapfunyika yahasanze। Construction site पे जाओ और 10वें माले पे एक Hari inyubako bari kubaka imbere, iri kubakwa na Kennedy, sibyo? Injeniyeri. Genda uyiparike imbere, ubaze umuntu witwa Mantu, uwo mwana Nawomi. Se nuramuka umaze gutanga ku gapfunyika, umwana turamuguha. Nawomi telefone ayijugunya hariya, aza hano gatururi. Umugabo yaje hano arebe niba icyo bamubwiye ngo atware. Harimo udupupe tw'abana, tw'imodoka, kurebamo indani harimo yakiriye agapfunyika. No yakiriye agapfunyika hano, bamwita Bogari, harimo ibiyobyabwenge. Iriya si ifu y'ubugari mu nceri, biriya ni ibiyobyabwenge. Dore wa mupolisi kumba ari hano, ni resitora y'abapolisi. अरे कहाँ है? Ibi ni biki anti we? Niwe warura। आज नहीं खाता है। Ibisamagwe ntabwo tujya turya ibintu bitariho inyama wana. Ni inyama n'iki yayire rimwe? खाना है तो मेरे पैसे। Ushaka kurya ifi n'inyama wishyura make, urashaka kurya neza ukennye, ibyo bibaho. अकेला यही एक टाइम है ना जहाँ पे corruption. Avayo ni umupolisi, ni muri kantine y'abapolisi. Hari abantu bashaka kurya neza bakennye. Yaje hano yakira telefone. Abapolisi hari telefone bakiriye, nimba ari ubahamagaye sinzi. Umusore aza hano yo. Katururi. Hey! Bagabo bavayo bamusatira, arabanza bika kuma mu rukweto. Ahagiye arabona ibintu atubitoroshye. Katururi kugira ngo abone umwana yaje hakurino, baramufata bamwerekeza. Bimeze bite do yo. Dobro Poja. Oya ari kwiga ikirimi hano ni wa mugabo Mantu. Uyu ni ucuruza ibiyobyabwenge rero babwiye uriya musore ngo aze bahure. Injira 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 injira. Abivuga nabi, yari ari kwiga ururimi. Pojatsno Pikasa. Aravuga ikirusiya, wibuke yagomba guhura n'abarusiya bagomba kuguha sample. Baso akela ye waje wenyine se. देखो uri umurusiya ufite umutima ukomeye, none se umurusiya we. लेकिन रूसी लगता नहीं तू, पठान लगता है पठान। Ko mbona usa nk'umuhinde, bite byawe? Shyira hano, shyira hano urwunge. Abarusiya bakunda urwunge. Kano kava mu Rusiya uraza kugakunda. Rusiya pojaliste lona lona. Kumbe mu nzira dore polisi, dore polisi mu nzira. Bimeze bite? क्यों नहीं पीता तू? हाँ तेरे को क्या लगता है इसमें जहर में मिला है? हाँ पीना राजा। Tunywemo tunywemo katurore. Sore yikora hano, shyira urumogi hasi. क्या ये? Ibi ni ibiki? Bambwiye ngo nkuzanire bino. कहाँ से आया है? Ni ibiki bijya mbere? Hey, baramufata. तुमने वादा किया था। Wansezeranije bari hehe? Kuki sasa uyu mugabo nawe asa nkaho atabizi, nawe asa nkaho atabizi. Ako kanya yakira telefone, ibicuruzwa byawe wabibonye? Kevin, Kevin. Hey, polisi polisi mukiri vuba. Abapolisi baje ku bwinshi. Mantu ANC. Abapolisi bageze hano ANC. मुझे फंसाएगा। Mwagambaniye kumba umupampu yamugambaniye, nta mahitamo nari mfite. Ndakora cyane ariko niwe winjiza amafaranga, ibyo ntabwo bizongera kuba. Guhera uyu munsi ninjye ugiye kujya ninjiza, ntabwo nzigera nkubabarira. Uzamira amasasu Mantu wa muginga we. Mantu bose aragambaniwe. Ubu kuri iyi nshuro nta muminisitiri n'umwe wagutabara. Nimba ushaka kwitabara ikirutiruka iruka. Mantu wa muginga we, babavandimwe babiri Mantu baramugambaniye. Bimeze bite? Bakunda ngo gukora business yo gukuramo abantu ingingo bakazigurisha, impyiko imyijima urwagashya n'iki n'iki. Bamuteze urumogi arukubita uyu. Hey! Sore barakubita. Mereza ijaketi awusha. Ye boti ANC ko dal dena. Mumunake hanze uwo nguwo mushukunyi. Polisi baje. Bimeze bite? Hey! Sore arakubitwa. Sore bamumanuye muri etage gutyo. Bimeze bite? Nuko yamanutse muri etage. Hari kandi amataje nk'ariya nyine baba barayubatse bakavuga ati kuko haba abana haba icyo umuntu aramutse amanutse barashyizemo akantu nyine kagira katururi. Umusore naho yaguye Mantu ari gucika, bamugambaniwe n'uyu musore. Umusore bamubwiye ngo Mantu niwe ufite umwana, kumbe ni bavandimwe babiri. Na Mantu yagambaniwe, business barashaka kuyigarurira. Bimeze bite? Umusore kwidukira hano abona umugabo ari gucika kure y'icyuma ku bitanu. Yeah. Bagano katururi. Bagano ahita aparikana mbere y'ikigabo. Abapolisi bareba. Mantu ashyiramo aramunaga. Aramunaga. Bimeze bite? Yeah. Tachisheni. Urebe. Umusore ahita amanuka. Hey! Nta bwoba afite, uburyo agendamo n'intare bucece. Kome abapampe ba mantu bandi banyabiyobyabwenge bari bakiri hano faya. Umusore yinjira mu modoka iri hakuno. Bimeze biti? Ahita acaho akurikire katorori masasu masasu mu nyubako. Bimeze biti? Hey! Sirikare b'abapolisi baje hakuno, mu nzira agenda kubitana na polisi. Manta ari kugenda kubitana na polisi, umusore nawe nyuma yaje amasasu ameze nabi. Polisi ku banyabiyobyabwenge, uyu yagambaniwe, yari boss, arashaka kwigarura business ye. Umuntu arakugambanira muri business ye kugira ngo ndayisigarane, byose bibaho. Katorori do fire. Hey! Katorori masasu. Yeah. Hey! Masasu. No. Nuko byagenze. Hey! Umusore yagonganye n'ikigabo kureba muri butu. Kureba muri butu y'imodoka yari atwaye. Yarikanze. Butu y'imodoka yari atwaye nimba harimo iki, yarebye marikanga. Abapolisi dore ngo baravayo, uyu ntago bamuzi nawe bamusanganye n'abandi banyabiyobyabwenge. Katorori nya kugera hano. Ya yarebyemo hano kurebamo indani, harimo umurambo wa mama w'umwana, harimo umurambo w'umwana nako wa mama w'umwana. Bamubaza umubiri wose, ingingo z'ingenzi bazikuyemo barazigurisha. Buriya umuntu yari kugenda n'imari, hari abantu baba barwaye kandi bafite amafaranga, avuga ati nicwe n'impyiko narabuze umuntu mu rupyiko, agatanga amafaranga yose ashoboka bakakwica bakarugukuramo. Iyo ni business ikorwa cyane. Muzampa amafaranga kuko ni inkena. Ntabwo mu amafaranga uzi imishinga mba mbona muri filime nakora nindamuka mbuza amafaranga. Bamuzanye hano. Uyu musore ninde? Ntabwo tuzi uwo ari we, ntabwo tuzaturuka. Kandi na naho uri na Mantu. Hara uriya mugore wapfuye yitwa Ana. Hara uriya na Mantu sinzi. Ibice by'ingenzi mu mubiri byose byabuze. Uravuga ikingo byose? Byose, impyiko, imyijima, akantu kose mu mubiri nyenga, imari yose ishobora kugurishwa. Reka dutegereze raporo ya Kunal niri butubwire uwo ari we. Do baje gufotora mu rugo rwaho umusore yabaga. ये देखिए sir, ये मुझे flush tank पे मिला। आधे ग्राम से क्या हुआ? हाँ? बाकी तो ले गए ना? nkeneye ibirenze. Kabir Ahlawat नाम है काले सूट का। पास में रहता है, एक पॉन शॉप चलाता है। Uwo musore Kabiri rwose niko yitwa, wa musore yitwa Kabiri. Polisi rwose irabona nta biyobyabwenge acuruza, we yigurira nyine ibintu bya akabigurisha byakoreshejwe. Yabiregisterinze iyo company, iyo business muri 2008. 2009 से पहले इस इंसान को, ariko mbere ya 2009 bisa nkaho nta muntu wari umuzi, bisa nkaho atabagaho. कौन सी बड़ी बात है? Ntawe uzi icyo yakoraga. बस बाहर तो होगा। Thorough investigation करो। Murebere hanze yaguha mumenye ahantu hose, mumenye uriya musore ni muntu ki. Niyo byabirinze nyine aho tugomba kugera, bahagere hose. Katorori देखो इसे murebe के अंदर की नस पड़ गई थी उस haracyari amaraso mu mitsi ye. Uzi icyo bisobanura? Uriya mugore wapfuye ni mama wa kakana, yanywaga ibiyobyabwenge yitwa Ana. उसकी आंखें निकाली तब उसका दिल धड़क, bisobanuye ko bamukuyemo amaso umutima w'ugitera कि वो yari akiri muzima. बाद में आएगा। तो ऐसे silent hero बना रहा ना तो लंबा tubwire cyangwa ufungwe ubuzima bwose, ubwo ni burundu. Excuse me sir, sir सुबह से कुछ नहीं खाया। Ni ukuri nta kintu ndarya guhera mu gitondo. Tugutumire sandwiches cyangwa tugutimbure. Abantu bari mu kazi karyoshye ngo ibiryo Kadafi nuko ameze. Bafate kamera ikamujabuka. Buke Reka tubanze turye, tubanze turangize akazi, sinjya nkora ntararya. Nyumvire nawe, ikigoryi kiri hano nacyo bari mu kirego cy'abantu bapfuye ngo tubanze turye. Sasu yararebye. Katorori do yatangiye kwibuka ka kana kari akana kagashuti ke, niko kazaga kakamuganiriza nubwo ntaba adashaka kuganira. Abantu baramunukira uyu musore, abantu baramujabuka. तुम्हारे भी nails करूं? Yeah.